sinongeye rero kugaruka mbasuhuza mwe mwese bakunzi b'Umutsindo TV, aho rero nkomeje kubashimira urukundo ndetse n'ubufatanye mukomeje kutugaragariza, mutwereka rero ko mudukunda. Yes, tudatinze rero uyu akaba ari wa mwanya rero w'amakuru agezweho, aho rero tugiye kubabwira ko Perezida Kagame yavuze rero ko bari gushyira hanze amashusho y'ubwambure bwawe. Yes, Perezida rero Paul Kagame kuri iki cyumweru yanenze abiganjemo urubyiruko bamaze iminsi bashyira hanze amashusho abagaragaza bambaye ubusa, agaragaza rero ko ibyo bakora byerekana ko no mu mitwe yabo nta kirimo. Yes, umukuru rero w'igihugu yakomoje kuri kiriya kibazo nyuma rero yuko muri iki cyumweru ku mbuga nkoranyambaga hakwirakwije amashusho y'ubwambure rero bwa bamwe mu bantu bivugwa ko ari abantu rero bazwi mu gihugu. Muri bo rero harimo Adonize Fire usanzwe akinira ikipe ya APR Basketball Club, ndetse rero nandi byavuzwe ko ari ay'umukobwa witwa Emeline uzwi rero ku mbuga nkoranyambaga. Yes, Perezida rero Kagame ubwo yari ari mu masengesho yo gusabira igihugu yabaye rero kuri iki cyumweru, yagaragaje ko rero umuntu wese ushyira hanze amashusho y'ubwambure bwe bigaragara ko rero nta kiri mu mutwe we. Yes, ati abantu rero baraho barambara ubusa bakajya rero mu muhanda bakambara ubusa, ati rero uwambara ubusa ararata iki abandi badafite, ati rero nta dini ribaho ryo kwambara ubusa, ati nta n'umuryango ubaho wo kwambara ubusa, ati burya rero bambaye ubusa no mu mutwe, ati n'ubusa rero buri mu mutwe nicyo kibazo, ati niho rero bishingira. Perezida rero Paul Kagame kandi yunzemo ko kiriya kibazo rero ari uburere buke, ati umuryango rero nyarwanda muri rusange udakwiye rero kwihanganira ngayo nguko. Yes, ibi rero ni mu gihe Tijara Kabendera nawe yabikomojeho avuga ko rero abakobwa bari abakera. Yes, rero nyuma y'uko ikibazo cy'abakobwa bakomeje kwiyandarika no kwandagazwa rero ku mbuga nkoranyambaga gikomeje rero gufata indi ntera hirya no hino, hatangiye rero gukorwa ubukangurambaga ku bakobwa rero basa n'abataye umuco. Yes, kuva rero mu mwaka ushize nibwo rero hadutse ibintu byo gushyira hanze amashusho y'urukozasoni ku mbuga nkoranyambaga rero agaragaramo abana b'abakobwa, ndetse rero byasaga nkaho abantu rero bamaze kubifata nk'ibisanzwe. Yes, icyo gihe rero bamwe batanze ibirego ku rwego rero rw'ubugenzacyaha RIB bavuga ko bari rero gushyira hanze ayo mashusho bari rero kubangiriza isura. Muri icyo gihe rero kandi iki kibazo nticyagaragaraga mu Rwanda gusa ngo kuko rero no mu bihugu by'abaturanyi rero niko byari bimeze. Yes, muri icyo gihe rero RIB yabyinjiyemo irabirwanya, yigisha rero abantu ko gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni hifashishijwe rero mudasobwa cyangwa se telefone ari icyaha gihanishwa n'amategeko. Icyo gihe rero abantu barabyumvise, ndetse rero bisa naho bicogoyemo gake. Yes, iki kibazo rero cyongeye kubura umutwe muri iki cyumweru dusoje, ubwo rero ku mbuga nkoranyambaga abantu batangiye guhererekana amashusho y'urukozasoni bivugwa ko ari aya Adonize Fire ukinira APR Basketball Club. Yes, akaba rero n'umukunzi wa Kayita Kamari, mukuru rero wa Miss Nishimwe Naomi. Mu gihe rero ibi byari bicogoye, haje rero kujya hanze andi mashusho yavugishije benshi, aho rero yagaragaragamo umukobwa wisambanyaga akoresheje rero icupa ry'inzoga. Uwo mukobwa rero bikaba rero bivugwa ko ari uwitwa Kwizera Emeline, wamamaye rero ubwo yifotozanyaga na Debeni agakora rero ku ishanga ubwo yari yagiye rero gutaramira mu karere ka Musanze. Yes, mbere rero yuko aya mashusho ajya hanze habanje rero kujya hanze andi yumvikanamo uyu mukobwa rero bivugwa ko ari Merine, n'undi rero umukobwa mugenzi we bisa naho bafite umuco wo kuryamana nabo rero bahuje ibitsina. Icyakora rero ibi byose ntacyo Emeline yigeze abivugaho ngo rero yeremeze ko ari we cyangwa ngo abihakane. Nyuma rero hakomeje kujya hanze n'andi mashusho y'urukozasoni rero agaragaramo abakobwa bagiye batandukanye, ndetse rero hari n'andi
abandi bakekaga ko ari Nyambo uyagaragaramo. Icyakora rero aya mashusho y'umukobwa wisambanya akoresheje icupa n'inzoga niyo rero akomeje kurikoroza hano ku mbuga nkoranyambaga, ku buryo rero byatumye rero na bamwe bahaguruka rero baratabariza abana b'abakobwa bakomeje rero kurenga umurongo. Tijara rero Kabendera yashishikarije rero ababyeyi gushaka ikintu cyakorwa bidatinze kuko rero bikomeje kurenga igipimo. Ati rero dushake icyo dukora kuko turi gutakaza umwari tureba. Yasabye rero abakomeje gusakaza aya mashusho ndetse rero no kubacira imanza ko babihagarika rero kuko atari cyo gisubizo. Nibemere rero gushukwa n'imbuga nkoranyambaga ngo rero zibambure ubumuntu. Siwe gusa kandi kuko hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga hari rero n'abandi batanze ibitekerezo bitandukanye, aho rero bavuga ko umuco nyarwanda wamaze gutakara, bakavuga ko rero abakobwa bari abakera naho ab'iki gihe bo bamaze kwangirika bikabije. Ngayo nguko. Inshuti rero bakunzi b'Umutsindo TV, ni munkundire munyemerere amakuru yacu rero tuyahinire ahangaha, mbashishikarize rero kuza gukurikira andi akurikira. Mwari kumwe rero nanjye Dani Dash, Imana ibarinde. Ciao ciao.